Nshimiye Imana cyane ko yongeye kuduha uyu mwanya tukaba tugiye kuganira ijambo ry'Imana ngo uhaye ikaze uwo nkurikiye, Imana iguhe umugisha. Amazina yanjye ni Pastor Jean Marie Vianney Tuyishime. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Turasoma igice cya gatandatu umurongo wa 35. Reka tusome mu izina rya Yesu. Ahubwo mukunda abanzi banyu, mubagirire neza, mugurize abantu mudatekereza ko bazabishyura, nibwo ingororano zanyu zizaba nyinshi, namwe muzaba abana b'isumba byose, kuko igirira neza ababi n'indashima. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusomye ririmo riratubwira ngo tujye dukunda n'abanzi bacu, tubagirire neza, tugurize abantu tutizeye ko bazatwishyura, ngo nibwo ingororano zacu zizaba nyinshi mu ijuru. Iki kintu nigeze kukivugaho ndi kubabwira uburyo kugira urukundo ari ikintu cya mbere gituma Imana ikwibonamo, Imana iguha imigisha myinshi, ibintu byawe bigafunguka, ibyo ukoze bigakunda, bitewe n'iki kintu cyo kugira urukundo. Rwa rukundo ukunda umuntu ukaba wanamwigurana, rwa rukundo ukunda umuntu ugashyira inyungu z'imbere y'izawe, rwa rukundo ukunda abantu ugakunda na ba bandi bakwanga kandi ukabakunda ubikuye ku mutima. Ibi bintu ni ibintu bituma Imana iguha umugisha cyane. Bibiliya irabitubwiye ko tugomba gukunda n'abanzi bacu tukabagirira neza. Iki rero ni ikintu cy'ingenzi cyane umukristo wese aba akwiye kwitoza. Ntabwo ari ikintu cyoroshye birumvikana, ariko uba ukwiye kubyitoza, uba ukwiye kubigerageza mu buzima bwe bwa buri munsi, ukitoza gukunda abantu ugakunda na ba bandi batagukunda, ugakunda na ba bandi batakwifuriza ibyiza. Bibiliya iratubwira ngo ese ukunze abagukunda waba utandukaniye n'abanyabyaha nabo bakunda babakunda, waba utandukaniye n'abapagani nabo ko bakunda babakunda. Niyo mpamvu rero wowe ugomba kugaragaza itandukaniro, ugakunda na ba bandi batagukunda kandi ukabakunda atari urwiyerurutso, ukabakunda ubikuye ku mutima. Bibiliya kandi iratubwiye ngo nk'uko Imana nayo igirira abantu babi neza, ikabagirira neza kandi ari babi, ikagirira neza indashima, natwe niyo mpamvu tugomba kugirira neza na ba bantu batwanga. Hari abantu bajya bakunda kubyibeshyaho bakumva ko Imana igirira neza abantu beza gusa, abantu basenga ngo nibo Imana igirira neza gusa, abantu basenga nibo Imana iha imigisha bonyine, ariko ntabwo ari ko biri. Na Bibiliya irabitweretse ko Imana igirira neza n'abantu babi nabibagirira neza. Bibiliya irabitubwira ko Imana igusha imvura ku babi no kubeza. Iyo aba umuntu mubi ahinze n'umuntu mwiza agahinga w'umukristo agahinga, iyo imvura igiye kugwa ntabwo itoranya umurima w'umukristo gusa ngo abe ari we igwamo, ahubwo igwa mu murima n'uw'abantu babi imvura igwamo bakeza bagasarura. Ni ukuvuga ngo iyo Imana igiye gutanga imigisha ntabwo irobanura ngo igihe abeza gusa, ahubwo n'ababi ibagirira neza, n'ababi ibaha imigisha. Aha rero ushobora kwibaza ukavuga ute se niba Imana igirira neza abantu babi, niba Imana iha umugisha abantu babi, ese kuba umuntu mwiza bimaze iki? Ese kuba niba Imana iha umugisha abapagani kuba umukristo bimaze iki? Aha rero ndagira ngo nkubwire ko kuba umukristo bifite inyungu nyinshi nyinshi cyane, kuba umukristo bifite umumaro munini cyane, ariko aha ngaha ndagira ngo nkubwire zimwe mu nyungu zo kuba umukristo. Inyungu ya mbere, nawe byibaze niba Imana koko igirira neza n'abantu babi, ubwo umuntu mwiza we imugirira neza bingana iki? Ni ukuvuga ngo ku muntu w'umukristo, ku muntu usenga Imana igira akarusho. Imana n'abapagani bagirira neza, ariko ku muntu usengaho ishyiraho akarusho. Indi nyungu ya kabiri ni uko abantu beza Imana yabageneye ijuru, abantu beza Imana izabahemba ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu ugomba guharanira kuba umukristo wa nyawe, ukaharanira kuba umuntu mwiza, ukaharanira gukora ibyiza mu buzima bwawe bwose bwa buri munsi. Nuko ubizi neza ko nyuma y'ubu buzima Imana izaguhemba ijuru, Imana izagutuza muri paradizo yayo, Imana izaguha ubugingo buhoraho. Rero kuba umukristo bifite inyungu nyinshi cyane, kandi nk'uko Bibiliya ibitubwiye
ngo tuzabona ingororano nyinshi mu ijuru ngo niko ingororano zacu zizaba nyinshi mu ijuru. Birumvikana ko rero ugomba guhitamo kuba umuntu mwiza kuko nibyo bifite inyungu, nibyo bizatuma tubona ingororano nyinshi kurenza uko uyu munsi wahitamo kuba umuntu mwiza. Ubwo rero niyo mpamvu ugomba kugerageza kuba umukristo mwiza, ukaba umuntu mwiza muri byose. Indi nyungu ya gatatu rero nuko abantu beza, abantu b'abakristo basenga, Imana igibaha amahoro yo mu mutima. Hari umuririmbyi wabiririmbye aravuga ngo amahoro Yesu Kristo aha abantu be ntagira akagero ntarondore. Rero nibyo koko abakristo Imana ibaha amahoro yo mu mutima. Umuntu w'umupagani ashobora kureba uyu munsi akabona ejo ntacyo kurya azaboneje, bigatuma ahangayika akarara adasinziriye, rimwe na rimwe akaba yafata n'icyemezo cyo gukora ibintu bibi kugira ngo ejo azabone icyo kurya. Ariko umuntu usenga we iyo ahuye n'icyo kibazo aratuza agashima Imana akavuga ati Uwiteka Imana yo mu ijuru yampaye ibyo kurya uyu munsi, ibyo nzarya ejo ntabwo izabibura. Haleluya, haleluya. Uko nguko niko Imana iha umuntu amahoro, agahora yifitiye amahoro mu gihe abandi barimo batakabasakuza, ariko wakigirira amahoro yo mu mutima nawe atazi aho ari kuva, ariko ni Yesu Kristo uba uri kumuha amahoro yo mu mutima. Kandi koko turanabizi ko abanyabyaha nubwo bakora ibyaha hari igihe imitima ibarya kubera bya byaha byabo, ariko niba uri umuntu mwiza ukaba uri umukristo usenga ukaba umutima wawe nta kintu uri kugushinja, ntibizakubuza kugira amahoro yo mu mutima. Umuririmbyi yarabiririmbye aravuga ngo ibintu bigera kuri bariya natwe bitugeraho, ariko uwo bibageraho bagasakuza, ariko twe byatugeraho tugatuza tugashima Imana. Ni ukuvuga ngo n'ibibi iyo bigiye kuza ntabwo bitoranya abantu babi gusa ngo abe ari bo bahura n'ibintu bibi, n'abantu beza n'abakristo basenga ibibi bibageraho. Ariko wa wundi udasenga iyo ikibi kimugezeho arasakuza akavuza induru, mu gihe umuntu usenga ikibi kimugeraho agatuza agashima Imana, cya kibi akakereka Imana yarangiza akituriza, ubuzima bugakomeza ntaho ntacyabaye. Izo rero zose ni inyungu zo gusenga, ni inyungu zo kuba umuntu mwiza, ni inyungu zo kugerageza kuba umukristo wa nyawo. Rero bifite inyungu nyinshi ntarondora, ariko aho ngaho nkubwiye inyungu z'ingenzi zigomba gutuma nawe guhera uyu munsi ugomba kugerageza ugashyiramo imbaraga ukaba umukristo wa nyawe. Hari abantu usanga bavuga bati niba amategeko y'Imana ari icumi nkaba nubahiriza icyenda, nyicamo rimwe, ntabwo bizabuza Imana kumpa ijuru. Ariko Bibiliya irabitubwira neza ko iyo wishe itegeko rimwe n'andi yose uba wayishe. Niyo mpamvu rero ntabwo ugomba kuvuga ngo rimwe ngo ntabwo rizambuza ijuru, rimwe koko ryakubuza ijuru. Niyo mpamvu ugomba kugerageza naryo ukaryubahiriza. Ugasanga umuntu aravuga ati ibyaha byose narabyirinze, ariko kimwe kukireka cyarananiye, icyo kimwe ntabwo kizambuza ijuru. Ariko icyo cyaha kimwe cyakubuza ijuru. Niyo mpamvu nacyo ugomba kugerageza ukakireka, ugomba kugerageza ukagihunga, ukakirinda mu buryo bwose bushoboka kugira ngo kitazakubuza ijuru. Niyo mpamvu rero gerageza mu byo ukora byose, witoze kuba umuntu mwiza, witoze kuba umukristo wa nyawe, kuko ikamba riragutegereje. Uwiteka guha umugisha cyane, wakoze kunkurikira.